Gushegesha nyoko wa mabyi. Reka gushegesha nyoko wa mbwa. Muri mubi. Nane. Nta n'isoni ko mubaga muri kunyibutsa. Eh, ubona ko umuntu biteye urugori. Ibiki? Nta Biteye n'isoni. urugori. Muri mu biki hamwe? Muri muri mu biki? biki? Ndakubwira. Nabwiraga none ko babyangaga nabaha. Uzi ko mubyanga, tumubaza hano papa yagiye ukabyanga. Azagira ikintu mama yongera kumva. Ntacyo naguze. Tugiye guhinga, namwe mugiye gusigaramo umwe. Tubibwira. Aje gushaka. Tubimaze iki? Aje gushaka umwe undi atera. Nde? Kandi nimugoroba muje no kwahira. Yakwitekera. Kubera iki? Ntabwo turabiteka. Ntabwo turaje. None siko ndi kubona mwinumbeje umunwa mwawuhaye mwene nyina mwabaye. Bwira Feza ateke, nawe ugende kuhinga. Kubera iki? None ninde urateka hano? None mufite ikibazo kiri Mufite gutuma umukozi wuhe hano? Mwewe. Mwese muri gukora iki? Ni umwe mu gukora. Ntarindwi weho ugiye kuja kwahira, nuvayo urateka. Wowe Weho ateka. ja gutasha. Ntabwo ndaje. Nuvayo uje gushaka amazi. Ntiwajyayo. Ko natwe Ubwo ntabwo najyayo nimutavyikorera. Ariko se tutari Bibareba. twababwira? Najayo we. Bibareba nimutavyikorera. Tutari twababwira ibi? Ute mwabitubwiye. Ubumuga ni Ibiki? Twe turababwira. Ibi bintu doraka turakubwira. Turakubwira, ukakubwira ngo papa abagahe mutabitubwira, muzamuhekenya, muzamujya, muzamumira cyane. Yapfuye. Igihe nababwiriye ngo siko yarapfuye. Yarapfuye. None mu by'ukuri muri kugira ngo nje kumutabura Mavugisha ukuri, vugira ngo. Gira gutya. Isiko yarapfuye. Namuhambye. Iyi mwamuhambye. Twamuhambira hepfo muri cya gishinga kirano. Ari kutubesha. None se ndi kubabesha ngo igihe? Reka nkubwire ngo tujyane Isiko guhinga. yaramaritse ibigodiye, n'ubundi yari umusunitsi w'ingorofani. Ngatujane. Tutujane. Tuba twaje n'amasuka. Ubwo se muje kumugira gute? Ndamukura. Tugiye guhinga, tuba tugiye Naho kubahingira. bamushize ubu narahiba. Cyane ko tugiye kubahingisha. Ariko ntabwo mbabwiye ngo Ahubwo si waza. Reka ahantu ari. Batose ko tugiye N'ubundi isiko kubahingisha. yarapfuye, yari umusunitsi w'ingorofani, nta muri kubyumva. Tugiye kubafasha. Ari n'umutezi wa Cyangwa bwato. usigara n'umutetsi. Yagiye kwiba baramutera. Usigara n'umutetsi. None se Tugende ubundi muri guhinga. kugira Isiko aho baramutera, none se yari igisabo, ko ariko muzi papa, yuko sha ingegera. isiko yari ingegera? Papa Ko yari mubizi ingegera. neza ko isiko yari ingegera. Nyine- Ko bamutsinze iyo ngiyo, bakamuhamba iyo ngiyo, ko nta n'agasaraba bashize wowe nabwo turabona n'agasate k'agasaraba ngo tumenye ngo naha. None muri kugira ngo ndamukura? N'umusaraba guhari. Ntabwo. Ntabwo tugenda uje kwatwereka nari. None se Mumurye kugira ngo se. ndacahibuka mumurye? Ari kumuhisha. Isiko yarafude. Mbese ubundi Ufata ibintu byawe. Mbese ubundi Hari muri akantu tugiye gukora. kumushakisha kugira ngo Akantu tugiye abagire gukora urakamutse. Muri Akantu tugiye kumushakisha kugira ngo tugende. bigende. Mugiye he mwa? Muhambaye. Mugiye ariko ma undi se w'abarabana yari yitwa nde? Kubona yitwa Ruvuzandego. Kandi ruvuza ndetse koko kandi iyo sibo yari umutezi wa kayi. Mama. Mukomere. Mukomere cyane. Mumeze mute? Amakuru yanyuze. Aha, amakuru yacu ntabwo ari meza cyane. Amakuru. Ni meza. Ibi ni ubuhoro. Mwari muri aha ariko? Turi aha ngaha turi gutambagira uyu mudugudu ngo Okay. turebe uko bimeze. Ajya nabasuhuje, komere. Akomeza uri umusazi. Iki twari tuje kubareba, kuko tuboneye hafi. Ikibazo mufite ni ikihe? Turi kubaza Cyatumye mama. uta umutwe gwe. Twari turi kubaza mama aho bahambye papa, akaga Yanze kwatwereka. kwatwereka. Kandi dushaka kuhamenya. Dushaka kuhamenya. Si muri aba ruvuza ndekora. Eh? Abasiba abana bavuza ndekora. Iwo niwe witwaga papa. Aba ni abana ba ruvuza ndetse nyine. Muramuzi? Mwamuhambyeho? Nyine yaratubwiye ngo yaramuhambye, ko ntawe yanze kutwereka ahantu yamuhambye. Umva rero. Twe hajya Ukuntu ibintu byesitaye. Ruvuza ndetse twamuhambye hera. Mwe mutegeze ahantu mwamushinguye, twe turamushaka. Twibuka ko twagiye kureba ahantu twamushyinguye. Twari bakuru vuza. Nyine murahazi. Weho ariko njye uko ndi kubyibuka twamuhambye ahantu hari igishinge. Unyuze nk'aha hirya ukamanuka. Murahazi? Turahazi. Muje kuhatwereka rero, sibyo ra? Twamuhambye muri aha hirya Si umu bahatwereka. Hajya handi hari agasoko ni hehe hafi ya Murahazi. hafi ya Murahazi. Murahatujana. Ruvuzandekwe ndamuzi. Ye nari namuzi. Katuzana dusuka. Twarasaga aba bana. Babajije nyina ngo ahantu ise bamushyinguye ngo banga ngo yanga kuhabereka ngo kandi ngo barahashaka. Ese bahashakiriye ikibazo bafite ni iki? Ese bishu nyina yishe umuntu. Buriya kuko binarantunguye. Nakarabe ejo bundi. Birantunguye impamvu bari kubaza. Kubaza aho bahambye. Tubanze tubabaze impamvu bashaka kuhamenya. Tubanze tubabaze kugira twumve umuzi w'ikibazo. Umuzi w'ikibazo nyacyo. Mugihe mwatwere. None se ahubwo mureke tubabaze. Ni iyihe mpamvu iri gutuma mushaka aho twahambye? Nyine kujya tuhamenye tujya ibiryo. N'igikoma cya mu gitondo dutekaga n'igikoma tukakimujanira. Ibiryo byo gushira umuntu mu giturara. Mukajyana umuntu. Ese ntabwo yajya. Oya mutubwire ikintu cyanyacyo. Intego nyamukuru. Shaka kumenya habaga. Turi kujya tuhamenye. Abamushyinguye. Nuko muzanye amasuka. Nose ko turi kwa tugiye guhinga. Tugiye guhinga turata duhitira ko tujye guhinga mu mubande. Tugenda ahubwo. Nde nubitindeho. Kubyumvara. Okay, nta kibazo tujye kuhaberera. Tugende. Ah. Rabibyuye. Ari mw'iki gicera. Dore ngaha rero twamushyinguye. Ni hano. Ni Ni hano. Aho ngaho niho. Sawa mwakoze. Bareka twebwe twikomereze. Reka dukomeze akazi kacu. Reka tujye guhinga. Reka tujye guhinga. Sinana yaba. Wahava. Atari kuvuka. Muhamagare wumve. Pa. Ye! Ruvuzande. Hamba wamabyi. Yaba ari kubaba. Aho n'umutima hagasaduka. Ari kuri. Usika kibuzima. Bana ba muracyariho. Muracyariho. Ujyaga ikimwe kutazaga kujya mu rugo. Nusi wagasaduka ko nageze intankarongora undi mugore. Pa. Ye! Uratuzi. Siba kwitaga kakaba. Nusi nabiyobewe. Wapfuye duhaje. Oya napfuye nsize nyoka muteyi ya babiri. Satani asagute. Afite n'ikiyobe. Satani asa nk'ikibuno cya nyoko. Wareka gushegesha nyoko wa mabyi. Reka gushegesha nyoko wa mbwa. Muri mubi. None. Nta n'isoni. Ubona muri kunyo. Ubona ko umuntu uteye urugo. Uteye urugo. Muri mubiki hamwe muri mubiki. Basukumba. Baraba mama ya. Nyoka aja kubavundasa. Wacakira inkoni nkakwereka. Ni kwa mutwakazi. Utari warabyaba bana kwambaga hano. Mubwira nibakabwira. Utari warabyaba bana kwambaga hano. Maenda shishura. Icyo gikobwa cyawe wabyaye hanze kiribesha kikamukoraho ndagituritse. Ugituritse. Umwana sha utaganiye na se namenye ibyo sekuru yasize avuze sha. Muze tuyamene. Tuyamene sha. Tuyamene. Bakuraswa gaturike. Ye! Nono ka mama kaga kudutekera inyama. Kangaga kubatekera inyama. Muraja kuvugana n'umuzimu nta n'isoni mu. Ako suri mubi. Wava tukivugana kure mu rugo rwanjye. Ninde? Nta n'isoni. Kandi kanyi ushobora kurara upfuye mu bintu utiteze. Umuzimu wankanga. Sima, ubwo muzimu uri kugumva nje ndi kugunje ntago ndi kumva ubwo uri kugusuka. Wagugwa utasuru wacu. Reko neza ngo warabozera. Inde? Mama. Narabavuze ndiho. Ngo waraboze nika tubwira. Iyo ugeze inaha hasi ugeraga mu yindi si ukaba muzima. Nabwo Nose uri gusubizana. Nose icyo gikobwa uko cyavuye nicyo nyoko yatoraguye hanze. Ngo yarubyaranye na nuzi. Na Nyandekezo. Uzi ukuntu udutegeka. Muri gusubiza inde. Wareka gukandagira nyoko wa gikobwa. Muri gusubiza inde. Kari. Kibyo kita ku nkandagira kita kunuritse umutima. Cyangwa nizamuki. Papa umutima. Mugende mugende muri kuvugana na Aragukuye wakibwa. Aragukuye. Have mujyane vuba nta n'isoni, nzajya kubasanga hano muzamusangayo. Icyo cyana wagikuye. Icyo cyana yagikuye. Kindi cy'igikoma. Kanyindi oya kari. Kanyindi ndi kumubaza uwo mukobwa yamukuye. Nakubwire. Sivuganaga n'abazimu ubundi ko yaboze yabona. Undi mugabo yarebye umbwa. Ubundi muri kugira ngaravayo ngarama. Muri sikereto. Ubundi muri imazi. Tumukure sikereto. Tumukure. Wa mbwa uri mubi. Tujya gukura. Wa macinya uri kunshegesha. Mukore masha. Bahave mwana bakorama hano. Wahava. Papa wacu ni wawe. Nasi kari uri gucukuranya kwa mbwa. Uri kucukura. Aho uramutema umutwe. Nasi ubundi ko muri kunabura murabana iki? Kugira ngo tugushiramo tuzaza urajya ibyo byo mu rugo. Murabona amagufa, ni amagufa. Reka nze nkubwire twigendere. Uziko ibyo kwagusigiye byabuze. Muzima twirukeho twigendere. Ni amagufa wa macinya. Ibyo kwagusigiye biri ku ntumbi. Weho uzuraza ubi. Murasanga ari amagufa mwamabyiwe. Uzi ukuntu ino bajyunana. Kandeba niba agenda metero kandeba. Kowe nawe urarara upfuye. Nubwo yarajyamye gutya. Do nawe ashaka kugutapa urarara upfuye. Nubwo sinaba ari ukuru. Yari ukora ukuntu yarajya. Gira gusa kose kera. Cyamba no tuba mushizemo ajyamye gutya. Nyine kugira umuntu atamutakura akaba acukuye umuntu. Si wava mukaji ukazamuka. Ko ikintu cyose murabona murahita mugwa mu have kajya mabs. Kari. Ye. Uracafite akanyoni. Uracafite akanyoni. Kahe si shako ndi kukubyaka ari amagufa. None usoberaga muki muri sonde? Usoberaga muri sonde? Sonde ni biki? Ni sonde nyine basobagamo. Sonde na nyoko ga sonde kisombe yasko wambwa. Hikama wa mabzi. Kanje kunuka. Oi. Kanje kunuka kuremo neza. Hikama wa mabzi. Do. Kanje kunuka sha. Ikamera tumukure. Yes. Uranyaga. Nindi nyaga. Nyoko ngaranyaga. Subaga utanya. Ntagunyaga. Sinasi unugiraga wabaye amagufa. Ikibuno cya nyoko se. Ndi kukubyango uratabura urasanga ari amagufa. Kandi mwabanamo. Turakwegeka mu nzu umusara. Turakugabura uhagaze mu rugo. Tubwira tuzagutema umutwe. Umuntu aba ashaka kukugabura akakubura. Wakwihanyagura shara. Ndi kubona abashitsi bari kuza bari kunsura gake gake. Abaye bashitsi. Abandi bari kuncukura atari abashitsi banje nabaye. Ushaka kunyisunga nazi ni karibu. Naguhejwe. Ufite abazimu. Ufite abazimu. Abazimu 99. Umaya humbi namutereza me. Nyine ikibazo nuko ujya guhinduka. Ibintu uri kwikururira nabyo. Ujya kari aho wicaye hajya kuhita hahinduka umuriro uri kureba saha izi tuvuga. Mureka abasekere uri kureba. Umubyeyi wabyaye akwiye kabone isi kabone gahinga wandumbaganewe. Sogokuru. Ye. Arakarimba kagezweho ino. Ngo. Uri kumva? Ye. Nari nisindiye ngo umutwe guri mu kibuno. Nani niko shawa cyano kakabwa. Yo. Sogokuru wawe ninde komba mbaye akandi karimbo kasohotse ngahazaza kaze mwisi gaturike kagwe muri Nyakigezi wa nyana yimbwa azaza niko nasize ndacari kumwe nazaza. Nagushaka kumenya azaza. Naho abagamo ni nuzi ninyi tekinoloja ibagamo muri kuzimu satana bita tekinoloja. Sogokuru. Wareka kuvuga sogokuru ukavuga soko ndisiko. Ne kubera wapfuye kera suri sogokuru. Warapfuye kandi wapfuye turi mu cyangwa iwanyu hari ikindi kigabo sha. Uzimama ikigabo kizaga kumujuna. Ego gifite amatuza. Kimujunaga gute? Ubona kigego. Mwabwe mwamacinyama. Ubona ariko kiri kumujuna. Ako cyamujunya rimwe turi mu rugo. Nuko bigenda ute? Kumvishe mama ari kwano. Uzuruntu gifite? Dore sogokuru. Mwarabibonye si? Rimwe nyine twarabibonye. Umva rero. Nareba. Reba yakese wasize uguriye mama. Ako ntabwo nkuzi. Akora byo ngo niwe wayimuguriye da. Yakariso y'uruhu. Nyine yaramukoroboye kwita. Mbarangire ukuntu murambona. Mushaka kumbona. Mugende murebe cya gishogoshogo naryamagaho munsi. Hari imifoto yanje nayirambitse hakenda muragenda mukarebe murayita mu mbura. Mwihute. Abekoze si wa mabyiwe. Ako sogokuru. Pa. Ninde sogokuru wawe ko ndisiko? Ntabwo ndakubwira ko mama yavuze ngo wanyaga mu kadobo nijoro. Watindaga kuja hanze. Wa mabyiwe si. Wa mabyiwe si byo byari ngombwa. Dore isoni yose. Ndi kugira isoni zuri kumbona. Dore iryo soni nya. Ukatinya kuja hanze nijoro ngo uranya mu rudobo wawe. Ba wa mabyiwe. Bana gasabye. Tuzagaruka kugusura ejo. Ejo twakuzana ibijumba ibyo twateka. None uko musaraba mwasiga mugushinze. Ako nibajya kukubwira ko mwuka haraye uje ko hari mu. Bazahari muri kindi gihe. Dore ngiye n'isuku zahari mu. Ubwo musaraba.